Shuti wakunzi ba televiziyo Pray and Face TV turabashujaho muri hose mu bihugu bitandukanye mu mahanga muri Afrika mu East Africa amahoro y'Imana bane namwe turabakunda cyane abadukurikira umunsi ku munsi n'ukuri muri inshuti z'akadasohoka turabashuhuje kandi turabifuriza umugisha w'Imana uyu munsi rero njyewe ugiye ku ubazaniye umutumirwa w'uyu munsi banyita Evangelist Joy Murenzi kandi ndabakunda cyane mukore subscribe mu sharing n'ukuri ubutumwa bw'Imana bugera ahantu hatandukanye abantu batandukanye mushobora gukorera Imana mu buryo nk'ubwo ngubwo gusharinga ijambo ry'Imana kandi murahabwa umugisha rero umutumirwa tubazaniye n'umukozi w'Imana umukozi w'Imana usize amavuta n'umupasiteri ukunzwe cyane yabwirije ku bitangazamakuru bitandukanye uyu munsi rero twifuje kumubazanira kandi ni mu mukurikirana murahabwa umugisha rero umutumirwa tubazaniye yitwa Pastor Olivier kuva muri Successful Church ari bubibwire bisesuye ari bubibwire n'umushumba we mukuru ari bubibwire byagutse kandi mu mukurikire murahabwa umugisha reka tumubakirire amen murakoze cyane Imana ibaho umugisha dushimye Imana kugera kuri televiziyo gusenga no kwizera Imana ihabwa icyubahiro yo idushoboje kugira ngo tubashe kuyigeraho iyi ni televiziyo ikunzwe cyane igeza abantu ibagezaho ubutumwa bwiza abantu bagakizwa abantu bagahinduka abantu bakamenya Imana rero Imana ihabwa icyubahiro yashyizeho iyi televiziyo gusenga no kwizera rero ahantu muri hose turabasuhuje mu izina rya Yesu nkuko amaze kubibabwira amazina yanjye nitwa Pastor Harerimana Olivier itorero ni Successful Church Bishop wanjye ni Ntambara Saturday Innocent rero nejejwe n'Imana no kubasuhuza ndi umugabo ndubatse mfite umudamu n'umwana Imana ibaheze umugisha reka dusenge Imana twumva ijambo ry'Imana Mana data wa twese uri mu ijuru turagushimiye tuje imbere y'ubwiza bwawe tugushimiye neza yawe n'urukundo rwawe tugushimiye uburinzi bwawe bukomeye tugushimiye uyu mwanya mwiza utugeneye kuri televiziyo gusenga no kwizera mana turasenze mu izina rya Yesu buri muntu wese ukurikiranye televiziyo gusenga no kwizera ugiye kumvira ijambo ryawe reka mana rigeraho rimukura naho rimugeza natwe tukubera igikoresho wikorere nk'Imana dusenze twizeye mu izina ryawe Yesu amen Lero ijambo ry'Imana tugiye gusangira uyu munsi Imana yampaye ijambo ry'ubuhanuzi rikomeye Imana yampaye ijambo rivuga ngo amahirwe yo gutabaza Yesu amahirwe yo gutabaza Yesu turasoma ijambo ry'Imana turasanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko 10 umurongo wa 46 ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko 10:46 reka dusome mu izina rya Yesu Bibiliya iravuze ngo nuko bagera i Yeriko akiva i Yeriko n'abigishwa n'abantu benshi asanganirwa n'umwana wa Timayo witwaga Barutirimayo umusozi w'impumyi yicaye iruhande rw'inzira yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari wuje ahera ko arataka cyane ati Yesu mwene Dawidi mbabarira abantu benshi baramucyaha ngo ahore ariko arushaho gutaka ati mwene Dawidi mbabarira Yesu arahagarara arababwira ati nimumuhamagare bahamagara impumyi barayibwira bati humura haguruka araguhamagara nayo umwenda wayo iraduka yegera Yesu Yesu arayibaza ati urashaka ko nkugirira nte iyo mpumyi iramusubiza ati mwigisha ndashaka guhumuka Yesu arayibwira ati igendere kwizera kwawe kuragukijije
uwo mwanya arahumuka amukurikira mu nzira mwakire neza ijambo ry'Imana. Nono narindimo mbabwira ijambo ry'ubuhanuzi Imana yashyize ku mutima, ni ijambo rivuga ngo amahirwe yo gutabaza Yesu. Bibiliya iravuze ngo iki? Bibiliya iravuze ngo Yesu ubwo yaravuye ku murimo w'Imana avuye mu giterane, Bibiliya iravuga ngo anyura iyariko. Akimara kunyura iyariko, Bibiliya iravuga ngo hari umwana witwaga Timayo wabarutirimayo. Ubundi Bibiliya ikomeje kuyisoma ivuga ko uyu Timayo wabarutirimayo, ni ukuvuga ngo ikintu Timayo byasobanurwaga umuntu uri ahantu hagoye. Bibiliya iravuga ngo amaze kunyura iyariko, noneho uyu Timayo yari afite ikibazo cyo kutareba. Yumvishije igihiriri cy'abantu benshi. Yumva icyo gihiriri cy'abantu benshi. Ntabwo barimo bavuga ngo bavuye kwa muganga, ntabwo barimo bavuga ngo bavuye mu isoko bahenzwe, ahubwo yumva barimo bavuga ngo narindwaye none yanyijije. Yumva barimo bavuga ngo nari narahumye none yampumuye. Yumva barimo bavuga ngo ntabwo numvaga none ndimo ndumva. Bavuze no ku wari impumyi yahumuye, arangije aravuga ngo uyu muntu duhuje ikibazo. Haleluya! Aravuga ngo uyu muntu duhuje ikibazo. Arangije arahamagara cyane aravuga ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira. Yesu mwene Dawidi mbabarira. Amaze kuvuga iri jambo, Bibiliya iravuga ngo abantu baramucyaha, baramubwira ngo ceceka, wivuga, wisakuza. Ntagira ngo nkubwire ngo wikwita ku byo abantu bavuga, ita ku ijambo Imana bavuganye. Na harimo abakubwira ngo igihe wasangeye, igihe wazamukiye umusozi, igihe wahamagariye Imana, kumva na bidahinduka. Wa mukobwa bakakuvuga amagambo menshi, wa mubyeyi, wa musore bakavuga ngo warize ariko diplome yawe nturabona akazi. Wikwita ku byo abantu bavuga, ita ku kintu Imana yavuganye nawe. Haleluya! Bibiliya iravuga ngo akomeza arahamagara, arimo agenda yegera Yesu, yagiye arimo amwegera abantu bamwigizayo. Bagira gute? Bamwigizayo. Bamaze kumwigizayo, wavuga ngo ikintu ngomba gukoresha, ngiye guhamagara. Yari arimo agenda amusanga, noneho arimo agenda amusanga, bamwigizayo. Bamaze kumwigizayo, we arushaho guhamagara. Reka mbabwire, ubusanzwe iri jambo turi kuganira ni ijambo rivuga ngo amahirwe yo guhamagara Yesu. Ubundi hari igihe ubwira umuntu ibibazo wabimubwira akakumvira ubusa, hari igihe unamubwira wamubwira ibibazo byawe akajya kubibwira abandi. Harimo n'abagira hari abandi bagira amahirwe, ukagira amahirwe kubera wize amashuri, uvuka mu muryango ukomeye. Uzabona bamwe bagira amahirwe ugasanga wenda ni umuyobozi ukomeye yaca mu muhanda, ugasanga abantu bose barahagarika imodoka. Ariko ndimo mvuga ku mahirwe yo guhamagara Yesu. Haleluya! Bibiliya iravuga ngo arangije arahamagara, avuga ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira. Abantu baramucyaha, bamubwira ngo ceceka, bamubujije ngo naceceke, ahubwo we yongera volume yo guhamagara, aravuga ngo uwo ndimo mpamagara hari ibyo numvishe yakoze imirimo n'ibitangaza, nanjye uyu munsi ni uwanjye, agomba kungirira neza.
arangije arushaho kongera n'ijwi avuga ngo Yesu mwana Dawidi mbabarira. Abantu baramucya baramubwira ngo ceceka. Akomeza guhamagara wa mukobwa we warasenze urahamagara. Abantu babona ubuzima budahinduka, babona utava mu busiba atari ngo uba ku rugo, babona utava mu bushomeri ngo ubona akazi, urasenga ngo ubone urubyaro ubona byarifunze. Ariko ndagira ngo ubwire ngo nasomye ijambo rivuga ngo hamagara. Hari uwo mubera wakumva ijwi ryawe, hamagara. Ubwiye abantu bakumvira ubusa, nimero yawe barayiboroka. Ariko uyu munsi Imana yambwiye ngo nkubwire ngo hari amahirwe yo guhamagara Yesu. Uyu mwaka utararangira mu guhamagara Yesu ugiye kubona ineza y'Imana. Biblia iravuga ngo akomeza guhamagara, akomeje guhamagara Yesu ngo yumva ijwi rijya mu gutwi. Haleluya, haleluya. Yumva ijwi rijya mu gutwi kwe. Tavugana n'umuntu umaze igihe apfukamye se, tavugana n'umuntu wari uri mu ngorane. Yesu agiye kumva ijwi ryawe tuse. Yesu agiye kumva icyo urimo kumusaba. Bibiliya iravuga ngo Yesu yumva ijwi. Haleluya, wa mukobwa we ndahanurira ubuzima bwa Yesu agiye kumva ijwi ryawe, agiye kugukura kuri uyu musozi umazeho igihe kinini. Wa mugabo we, wa mudamu we, Yesu agiye kumva ijwi ryawe agukure kuri uwo musozi. Bibiliya iravuze ngo yumva ijwi. Haleluya, yumva ijwi. Amaze kumva ijwi abwira abantu, abwira ngo nimucaceke. Hari ijwi ndimo numva, hari ijwi ry'uri kumpamagara, hari ijwi ry'urimo kuntabaza. Nubwo nari mvuye mu giterane, ariko ndimo ndumva ijwi rintabaza, ndimo numva ijwi rimpamagara. Arangije amaze kumva ijwi, amaze kumva ijwi, icyakurikiyeho ni iki? Yabwiye abantu ngo nimuceceke. Haleluya, haleluya. Abwira abantu ngo nimuceceke. Rero harimo abantu bari bafite amajwi menshi. Hari amajwi wari ufite ngo uzapfa ntaho wigejeje, uzapfa udashatse, uzapfa utabyaye, uzapfa udateye imbere, uzapfa utavuye mu rwego ngo ugere mu rundi. Ariko Yesu amajwi acecekeshaje, bari bazi ko bagomba guteza cyamunara ibyabo bikaguca mu myanya y'intoki. Nawe ukumva amajwi, ubu tuvugana hari umuntu warayarya wabuze ibitotsi, ubu turimo turavugana hari umuntu ufite indwara yumva itazakira, ubu tuvugana hari umuntu wihebye, ariko Yesu ngo yumva ijwi. Haleluya, ndashima Imana ku Imana igitwumva. Ndashima yuko abantu bakanga kukumva, ariko dufite Imana yumva umuntu uwo ari we wese. Bibiliya iravuga ngo amaze kumva ijwi abwira abantu ngo nimuceceke, muceceke. Ndagira ngo nkubwire ngo hari ibintu wumvaga nk'urusaku ku buzima bwa biguhagurukiye. Imana irategetse mu izina rya Yesu. Imana irategetse. Hari ibintu bigiye guceceka. Pane foste koneho. Hari amajwi, hari amajwi Yesu agiye kuvuga ngo ceceka, ceceka. Aravuga ngo nimuceceke. Ariko mwari muzi abakunze abakunzi ba televiziyo gusenga no kwizera, mwari muzi yuko hari amajwi Imana igicecekesha neza. Kera abantu bari bazi ngo ntawo tuzajya, ariko twajya gusenga Imana ikavuga ngo nzabageza kuri. Tumaze kuzenguruka ibihugu tugenda tuvuga ubutumwa bwiza, nta nzira twabonaga, nta n'icyerekezo. Ndaje mu kanya nsengera ubuzima bwa ibyanze guhinduka, bigiye guhinduka. Bibiliya iravuga ngo arangije yumva ijwi abwira abantu ngo nimuceceke, ceceka. Arababwira ngo nimugende mumuhamagare.
Haleluya. Nimujyande mu muhamagare. Tekereza nawe abantu bakubwiraga ngo ceceka. Ariko kubera Imana ijya yumva gusenga kw'abantu bayo baca bugufi bagasenga. Babandi bakubwiraga ngo gusenga nawe bizakugeza. Umunsi umwe bazaza bapfukama imbere yawe bavuge ngo gusenga n'ubuzima n'imibereho. Arangije abwira ngo nimugende mumuhamagare mugende ijuru ndajya nkubwira ngo ijuru ritagatse ibitagombaga kukumvira birakumvira. Haleluya. Arangije ategeka avuga ngo mugende mumuhamagare. Ndajya mvugane nawe wukurikiranye televiziyo gusenga no kwize. Hari abantu batajyaga baganira na hari abantu bari bamaze igihe bataguhamaga. Njyewe mu mpano Imana yampaye gutegeka ndaje ngutegekere batangire baguhamagare. Yampaye kwizera ndaje nkwizere. Arangije avuga ngo nimugende mumuhamagare. Ndagira ngo ubwire ngo y'Imana itegetse ibintu byose birumva. Wabuze amafaranga Imana yagutegekera. Umunsi umwe bwacya mu gitondo ukabona yaciye inzira. Nasomye ijambo rivuga ngo hari kurira kwararira umuntu n'injoro ariko bwacya mu gitondo pundu zikavuga. Bwacya mu gitondo pundu zikavuga. Yesu arababwira ngo nimugende mumuhamagare. Reka mbabwire tuzabaha ubuhamya. Wenda uyu munsi si umunsi w'ubuhamya ariko twagiye tubaho nta muntu uduhamagara. Twagiye tubaho nta muntu wifuza kwicarana nawe ariko uyu munsi tugeze ku rwego umuntu yumva yagendana nawe akaguperezanta akumva afite ishema. Ni ukubera imirimo y'Imana. Baragenda baramuhamagara ariko dore ijambo ryamfashije ry'ubuhanuzi. Bamugezeho baramubwira ngo humura haguruka araguhamagara. Yesu we yarababwiye ngo nimugende mumuhamagare. Bagezeho bongera ibindi baramubwira ngo humura. Humura haguruka araguhamagara. Ndagira ngo nkubwire wa mukobwa we ukurikiranye televiziyo gusenga no kwizera wa mubyeyi we wa mugabo we wa musore we Imana iguhaye ihumure yayo. Akiri ihumure riturutse ku Mana. Ntabwo ari abantu baje kuguhumuriza babana gucecekeshaga ariko hari ihumure rimumanurira ubuzima bwawe. Hari ibyo abantu babonaga udakwiriye ariko kubera mu ijuru hari Imana. Imana irategetse ngo baze baguhamagare. Akira keya yima. Nimba hari umuntu muri kumwe umurebe umubwire ngo akira ko Imana iguhaye. Ntabwo ari iy'umugabo, ntabwo ari iy'umudamu, si ya anko, si ya anti. Akira ko Imana iguhaye. Nanjye ngutunzeho ikiganza nk'umuhanuzi w'Imana, nk'umukozi w'Imana, nk'umushumba. Ndavuze ngo akira ko Imana iguhaye. Barangije baramubwira ngo humura haguruka araguhamagara. Dore ikintu cyamfashije ngo irangije ngo isiga umwenda wayo. Ubundi kera mu Bisirayeli ukuntu basabaga cyaraziraga guhereza umuntu amafaranga y'ubuntu ntacyo yakoze. Cyaraziraga gufata amafaranga ukayahereza umuntu ntacyo yakoze. Noneho bano bantu bari bafite ikibazo babaherezaga ijire kugira ngo ahantu umubonye yicaye umuhereze wamenye ko ikibazo afite yemerewe guhabwa.
arangije yumvishije bamubwiye ngo haguruka aguhamagara ahita amenya ahita afata ikote arikuramo gutya aravuga ngo wakotewe wajire wenda tubigereranye n'ijire muri iyi minsi wajire uhereye umunsi ndagusezereye abantu bajyaga bakumbonamo bakagenda bamfasha ariko umugabo mpamagaye arakuruta ijire bambonagamo byatumaga bama ariko umugabo mpamagaye arakuruta akuramo umwambaro yari yambaye ngawusigahonga ndagira ngo mpanurire ubuzima bwa hari ibintu giye kwikuramo abantu bakubonagamo isura abantu bakurebagamo isura y'ubutindi y'ubukene yo kuba ngo uzapfira mu bukode mu buzima butagira derese ndagira ngo wa mukobwa we ngo uzapfa utubatse ntahugeze ugeze ku myaka 30 ningahe ufite ubushobozi ufite amafaranga wa musore we barakuroga bagira gute ntugira shinge na rugero ndaje ngusengere iyo kansa iyo diabete izo ndwara zose imana iraje kora imirimo n'ibitangaza kuko Yesu ni dogiteri haleluya biblia iravuga ngo isiga umwambaro wa imaze gusiga umwamba reka mbabwire hari ibintu ugomba gusiga warangiza ukegera imana imana ikagukorera imirimo n'ibitangaza ibyo kuvuga ngo ntibishoboka ntibishobokera wowe nasomye ijambo rivuga ngo ibidashobokera abana b'abantu ku mana birashoboka buriya iravuga ngo cyakurikiyeho asiga umwambaro amaze kusiga yegera Yesu haleluya amaze kwegera Yesu tegera nkubwire ngo akira amahirwe yo kwegera Imana mu izina rya Yesu amaze kwegera Yesu turakunda Yesu yamubaje yaramubwiye ngo urashaka ko nkugirirane nitubaza kandi bizi ibyo dukeneye uzi impamvu ikeneye imbaraga z'akanwa watuza kanwa kawe 50% ibintu watuza kanwa kawe nibyo giye kuba byo mu izina rya Yesu ibindi 50% bisigaye ugomba kubiharanira ukabicyo ugenda watuze mbibutse ko yo watura ngo ndapfuye uburi guhamagara urupfu yo watura ngo ndi umukene uburi guhamagara ubukene yo watura bisengo ngo ntago ndiho na uburi kubihamagara ngo bize bikwege ndagira ngo nkubwire ngo akanwa kawe n'Imana irema yakore sheje imbaraga zakano ndagira ngo nkubwire ngo utangire wature neza ku buzima bwawe bw'esho hazaza andije yasa mubaza ngo urashaka ko nkugirirana urashaka ko ngukorera gute wa mukobwa warasenze wagiye mu butayu wagiye mu rusengero wasengewe naba ariko ndaje ngusengere ndagira ngo nkubwire ngo ndumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo Imana igiye gukonfirima ibintu byawe ndije cyakurikiyeho aramubwira ngo urashaka ko nkugirirane wa mukobwa urashaka Imana gukorera gute uyu mwaka utararangira wa musore urifuza ko Imana gukorera gute wa mugabo wa mubyeyi urifuza ko Imana gukorera gute noneho yampumye aramubwira ngo ndashaka guhumuka haleluya ndashaka guhumuka havuga ngo nagiye mbona abantu bampa ibyo bampaye simbirebe nagiye mpura n'abantu bampa amafaranga bajya kuyamvunjishiriza bakanye bakuberana uzikutareba uziko abantu bazerera bashakiye umuntu ukagenda uti ushakisha umugisha wawe usize ahantu uri kubera kutareba ndaje ngusengera Imana igukore ku maso urebe uwo musore nimba Imana igukore ku maso wo kugira ngo ejo uzavuye ngo uziko nari naribeshye wo kugira ngo uzicuze Imana igukore ku maso urebe umuntu mugiye kubana Imana igukore ku maso urebe abantu muririmbana Imana igukore ku maso urebe abantu musengana Imana igukore ku maso urebe inshuti zawe uziko nasomye ijambo mu itangiriro rivuga ngo hagaye igihe yari kumwe n'umwana we bageze mu nzira birevanga musiga amutereka nk'ahantu umuntu yatera ibuye akagera bibiliya iravuga ngo inzara iramwica uwo mwana ararira amaze kurira
Imana iramanuka yohereza marayika wayo akora ku maso ya Haga. Akimara gukora ku maso ngabona iriba ry'amazi. Ako kanya arayavoma ayahereza umwana aranywa arahembuka. Reka mbabwire mwebwe mukurikiranye televiziyo gusenga no kwizera. Ntago ari amazi. Ntago ari Imana yacukuye ako kanya. Ayo mazi yarariho. Ubuzima bwawe burahari. Vision yawe iriho. Umugabo wawe arahari. Umugore wawe arahari. Akazi kawe karahari. Yo haleluya! Anjija mubwira ngo urashaka ko ndashaka guhumuka. Dore ijambo Yesu yamubwiye. Yamubwiye ngo agenda. Bikubere nkuko wizeye. Nanjye ngiye kugusengera nk'umushumba, ngiye kugusengera nkwature nk'umugisha w'Imana. Ibintu wizera bigende bigukorere mu izina rye. Avuga ngo genda bikubere nkuko wizeye. Ndagira mbabwire ngo hari ijambo riba mu Amahirwe 11 umurongo wa 16 havuga ngo ntibishoboka yuko umuntu utizera yanezeza Imana. Ugomba kumenya ko Imana iriho kandi kagurura abashaka. Yusomye 11 biravuga ngo nubwo Sara yarageze mu zabukuru ashaje ariko yatekereje ko Imana yamusezeranyije ari yo kwizerwa. Aramubwira ngo genda bikubere nk'uko wizeye. Bikubere nk'uko wizeye. Aragenda ako kanya arahumuka. Soza Bibiliya iravuga ngo amukurikira mu nzira. Akira amahirwe yo gukurikira Yesu mu nzira. Wagenderaga ahantu hatari inzira ariko Imana iguhaye amahirwe yo gusubira mu nzira mu izina Yesu. Tugiye gusenga. Ufite ibyifuzo bitandukanye. Ngiye kugusengera Imana. Reka dusenge. Duhamagare Imana muri uyu mwanya. Mana mu izina rya Yesu. Mana ikomeye. Mana ifite ubutware. Mana ifite ubushobozi. Ndasanze mu mbaraga za nsengera uyu mukobwa. Iki cyifuzo yari afite ndamusengeye. Nafata koneho. Ndasanze mu mbaraga z'Imana. Ndasanze wana wa Israheli. Ndasanze Mana nyiringabo. Reka umugirire neza. Umwumvire. Uyu mwaka utararangira apfushije ubukwe rimwe kabiri gatatu ariko Mana nimo numvishwe nimbwira ngo ubwo ugiye kumuremera ntabwo buzongera gupfa. Nsengeye umubyeyi wari urwaye ibibyimba mu nda reka bikire mu izina rya Yesu. Wari urwaye kanse, wari urwaye diyabete, wari urwaye umuvuduko, buri ndwara yose. Uyu wari urwaye amaguru mu izina rya Yesu. Wari umaze igihe utabyara ufite agahinda urwaye ugiye kuruvamo. Ndasanze Imana zibura inda yawe ibyara usame ubyara mu izina rya Yesu. Uyu mugabo wari ugiye kubura uko abigenza ndamusenge ndamwingingi. Uyu musore ndasenze mu izina rya Yesu. Nsengeye abakurikiranye televiziyo gusenga no kwizera ndabasengeye mu izina rya Yesu. Nsengeye abanyamakuru ba televiziyo gusenga no kwizera nsengeye mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu buri umuntu wese ugiye gukurikirana iki kiganiro mu izina rya Yesu utureba mu izina rya Yesu. Warambwiye ngo umpaye imbaraga zo gutegeka umiza kwizera umpereza ubuntu. Warambwiye ngo icyo nzategeka cyose kizaba. Ndategetse mu izina rya Yesu. Warwara wavamo, warwara wavamo mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, turagushimiye kubw'ineza yawe n'urukundo rwawe mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Twari turi kumwe na Pastor Harerimana Olivier. Nimero zanjye za telefone uwashaka kumpamagaraho ni 0784562581 4. 0784862581 4 cyangwa ukampamagara kuri iyi nimero 0784 6 13 18 19. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Shalom shalom.